Magingo yangaya wowe kimwe n'undu wariwe wese udukurikiye muri aka kamwanya aribaza ngo ese ubundi uyu munsi wa none umukuru w'igihugu cy'u Rwanda Perezida wa Repubulika y'u Rwanda Paul Kagame kurahira kwe bisobanuye iki ku banyarwanda cyangwa se kurahira kwe bivuze iki ku munyarwanda wese muri rusange nkurikije uko iki gihugu kiyubatse mu nzego zose zitandukanye ndagiye ngaruka ku nzego cyane z'ubuyobozi inzego z'uburezi inzego z'imibereho myiza hari ubukungu hari ubutabera ibyo byose ntegeza koko niko bimeze muri Stade Amahoro aho abanyarwanda bose bategereje umukuru w'igihugu ibyo byose iyo abantu tubibonye ni ikimenyetso gikomeye bitwereka cy'ubumwe ndetse n'ubwiyunge mu banyarwanda hari uko gufatanya niba umwana w'umunyarwanda uyu munsi yaragize uruhare yaragize igitekerezo mu gutangiza urugamba rwo kubohora igihugu mu mwaka w'1990 umunyarwanda yagize uruhare mu guhagarika jenoside yakorerwaga abatutsi mwaka 1994 ibyo byose ni umunyarwanda wabikoze ibyo bihugu by'amahanga byose byari bihari bireberera byari bihari bireberera ariko Perezida wa Repubulika y'u Rwanda Paul Kagame intori zushi intambwe akaba n'umugaba mukuru w'ikirenga w'ingabo z'u Rwanda navuga ko Perezida Kagame yakoze byinshi Perezida Kagame yaharuriye abanyarwanda zira uyu munsi umunyarwanda ava mu Rwanda akajya mu bihugu by'amahanga nta muntu numwe umutangiriye nta muntu numwe yewe unamukomye mu nkokora ibyo nabo umuhamya wo kubihamya ijana ku ijana umunsi umunyarwanda akora imirimo ye neza nta muntu numwe umubajije ngo kukiri muri ibi ngibi oya ntabwo byari icyo kintu ntabwo dusanzwe tukizi mu banyarwanda Perezida wa Repubulika y'u Rwanda Paul Kagame yashyizeho umurongo abwira abanyarwanda uko bakwiye kwitwara no kugenza uyu munsi ntabwo ntinya kuvuga ko ari we rugero rwacu rwiza rwa mbere nk'umukuru w'igihugu ntabwo ntinya kuvuga ko Perezida Paul Kagame yahaye amahirwe umwana w'umunyarwanda uyu munsi umunyarwanda wese ariga mu byukuri murebye iyi mbaga y'abantu bari muri Stade Amahoro murabibona uko bishimye abamama abagabo abasore inkumi abana ibyiciro byombi buri muntu wese yishimye bijyanye n'ikigero yumva kwe kwishimaho abikesha iki abikesha umukuru w'igihugu cy'u Rwanda Paul Kagame kubera ko niyo tugiye niyo tunarebye indahiro y'umukuru w'igihugu isobanuye ibintu byinshi kuba abanyarwanda mwese muri hano muri Stade Amahoro mutegereje kubona umukuru w'igihugu arahira dubgabyo ni ikimenyetso gikomeye cyo kuba mu mukunda Stade Amahoro ijyamo 45,000 jewe ubwinshi bw'abantu nabonye n'ubw'abantu ndimo mbona hari umwe mu bantu twahoze tuganira arangije arambwira ngo abantu mbonye hanze hano nuwazana Maracana ntabwo bajyamo nuwazana Santiago Bernabeu ntabwo bajyamo nuwazana Emirates ntabwo bajyamo nuwazana Camp Nou ntabwo bajyamo stadi ariyo yose ushobora kuzana ngo abanyarwanda bari hanze ntibabonaho bajye we nibyo yabonye njyewe ku ruhande rwanjye nabonye byinshi namwe mumbwire Stade Amahoro yakira 45,000 by'abafana abanyarwanda bageze aho bavuga bati ahubwo iyi stade ni ntoya twari dukwiye kuba dufite indi stade nini itari iyi ngiyi twari dukwiye kuba dufite indi stade iri ku rwego rwo hejuru ruhambaye kurenzi yego ni byiza ariko iyo dufite nayo twibuka yuko tuyibonye tuyikesha umukuru w'igihugu kandi Perezida wa Repubulika y'u Rwanda Paul Kagame abigarukaho inshuro nyinshi ngo kuba mbafite ati kuba mbafite ni ikimenyetso cy'uko gutsinda ari ibintu
byanyabyo bihari kandi bishoboka. Yasinze ku kigero cy'amajwi 99.18%. Atorwa n'abanyarwanda. Uri mu bamutoye, ndi mu bamutoye. N'abari hanze y'igihugu cy'u Rwanda nabo baratoye. Bagira uruhare mu kwitorera umukuru wabo w'igihugu. Icyo ni ikimenyetso cya mbere cya demokarasi. Amahanga aravuga ngo nta demokarasi irimo kuba ngo u Rwanda ngo abanyarwanda ngo batora ngo umukuru w'igihugu ngo ku kigero cya 99%. Mwebwe wenda abo hanze niko mubyumva, ariko mu Rwanda siko tubyumva. Dufite demokarasi yacu. Erega ntabwo uyu munsi ntabwo abanyamahanga aribo bigisha abanyarwanda uko bakwiye kubaho. Tugifite umukuru w'igihugu na wakidufite, u Rwanda ruzakomeza rutsinde kandi ruzakomeza ruganze. Mu butumwa bwinshi bw'abantu benshi giye mubona giye nganira nabo yewe bati mu byukuri ikijyanye no kuba prezida wa Repubulika tumufite, bati n'ubudasa bwacu, bati twatsinze igitega mahanga entare yo businge. Abanyarwanda bati turagukunda, hangara muzeyi, hangara obasize, niwe wenka. Kubera ko whatever wumva ko ukwiye kwigira udakwiye kugirwa n'ibihugu by'amahanga, ibyo ni byiza cyane. Prezida Paul Kagame 2003 yarahiriye kuyobora u Rwanda manda y'imyaka 7. 2010 nabwo arahira kuyobora u Rwanda manda y'imyaka 7. 2017 nabwo arahirira kuyobora u Rwanda manda y'imyaka 7, ariyo yari irangiye. Uyu munsi agiye kongera kurahirira u Rwanda na kurahirira kuyobora u Rwanda imbere y'abanyarwanda. Manda y'imyaka 5 igomba kurangira 2029. Mwabantu mwe banyarwanda, banyarwandakazi, umukuru w'igihugu cy'u Rwanda iyo aje hano muri stade aje kurahira, ni twebwe abanyarwanda tumufata tukamushyira muri stade tukaje kumurahiza. Nitwe tumufata tukaje kumurahiza muri stade. Mvuze yuko nitwe tumufata tukaje kumurahiza kubere ko nitwebwe tuba twateye intambwe ya mbere mu kumwere ku rukundo tumukunda rwo kumutora no kumushyigikira mu bikorwa by'iterambere umunsi ku munsi. Watoye ku gifunsi, yego nibyo. Kandi ntekereza ko nanahamya ko watoye ku gifunsi uzi impamvu utoye waruzi impamvu utoye ku gifunsi byose birashingira ku mutekano, byose birashingira ku bikorwa by'iterambere, byose birashingira kuri ABCD. Ukagenda ugakomeza iyi mbaga y'abanyarwanda iri muri stade. Abana nahoze ndeba abana batoye bagiye muri stade, uburyo ingabo z'igihugu, uburyo polisi y'igihugu bayoboraga kandi nubakiyobora abantu neza, ukinjira muri stade nta birantega, nta muntu n'umwe guhutaza. Ni ibingibi bijye biba isomo ku bihugu by'amahanga, bijye biba isomo kuri babandi babwira abanyarwanda bati nta demokarasi mugira, mwebwe mukwiye kugira gutya na gutya, mukwiye kugenza gutya. Ntabwo bigoye, nta nubwo wabuza abantu kuvuga ibyo bashaka kuvuga, ariko twe nk'abanyarwanda tuzi aho twavuye, tuzi naho tugana. Witwa Mukarusagara yambwiye ngo ndiyumva wese nk'umunyarwanda wigenga. Nibyo ko kuri igenga. So munyemerere gato turebere hamwe
indahiro Perezida wa Repubulika y'u Rwanda Paul Kagame aheruka gukora mu myaka ishize indahiro zigeze murenye kuko yarahiriye aba Vice Perezida arahira aba Perezida 2023 yongera kurahira aba Perezida 2010 yongera kurahira aba Perezida 2017 mu nyemere gato tubanza twongera twibukiranye iyi ndahiro cyangwa se izi ndahiro umukuru w'igihugu cy'u Rwanda Perezida wa Repubulika y'u Rwanda Paul Kagame yarahiye hari nibyo yasezeranije abanyarwanda hari nibyo yemereye abanyarwanda uyu munsi abanyarwanda turabifite uyu munsi abanyarwanda turarya tukaryama nta muntu numwe dutera hejuru uyu munsi abanyarwanda turakora twiteza imbere uko bwije nuko bukeye biturutse kukuba dufite umukuru w'igihugu cy'u Rwanda mwiza muzima uzi cy'abanyarwanda bakeneye uzi cy'abanyarwanda bashaka yahagarariye abanyarwanda hirya no hino mwisi reka tubanze dukurikire izi ndahiro z'umukuru w'igihugu enye mu bihe bitambutse nico yagiye mu byukuri asezeranya abanyarwanda ndetse n'u Rwanda muri rusange kubera ko tumaze kugera ku iterambere rizima rigaragara tumaze kugera ku bikorwa bifatika n'umuyobozi wacu ni byiza cyane mu byukuri kubona rero abanyarwanda bose isinzi bose bataramiye muri stade amaro nkuko muri mu bibona bagamije kugushyigikira umukuru w'igihugu cy'u Rwanda.